Umugore wese uratanga ibihano, turamusabira ibihano. Muganga we, muganga we, gira vuba vuba, gira vuba vuba. Umugore niwe wemerewe. Bameze nabi, muganga. Reka, uri kubona Burundi noneho yagarutse muri ya mihanda kugira iki? N'ubundi nk'uko nabyiyemeje, aha ni i Rubavu, twarahakunze cyane, hafite climat nziza cyane. Nawe cameraman yabasha akayerekana hirya no hino, nubwo hari ibibazo byahabaye, amazu n'ibiki bigasiduka bikagwa, gusa nyine bakomeze kwihangana abantu bashobora kuba barahuye n'ibyo bibazo. Ya, twarahakunze cyane. Hari umuntu yantumye ejo bundi, ndagenda kwa muganga, ibyo yamukoreye yamukoreye neza. Nawe runaka uno saha, kano kanya twagarutse kwa muganga, kuko aho duherukayo twabonye abantu baje ngo baje bafatanye ikintu, nabibonye mba nk'umusazi, sinabashije kubyemera neza. Noneho nje kugira ngo niganirize na muganga fresh, ndamuganiriza, ndamubazeho ese ibintu nabonye nibyo? Abantu barafatanya nka kuriya, bakava mu rugo bafatanye? Bariya abantu babazanye babateruye kuri ya brancard, babateruye byagenze gute? Byagenze gute? Ubwo rero ibyo ngibyo ni muganga ugomba kudusobanura, ko niwe muntu wabiteje. Kuri kano kanya niho twagarutse i Rubavu kwa muganga kugira ngo tukombe kubiganiza abantu natwe, nawe kugira ngo ubashe kuza nawe ugire ikintu mwibariza. Wowe ufite ikibazo muri ko byandike muri comment, tubaza ati: "Ese mugabo, ibintu ibi n'ibi wabikora?" Ntihari ikintu kineka gufasha, kuko njye ibintu nabonye narakonfirimye, nabonye tandukanye nawe njya mbona hirya no hino ibyo akora. Wenda urebye biragerageza, mugane yawe yagufasha cyangwa se. Mbona muri kunsura cyane ubu, kamera mubaye muyikuyeho byabatwara iki? Kamera? Mbona muri kunsura cyane, kamera mubaye muyikuyeho byabatwara iki? Tukaganira bisanzwe, murashaka kunshyira ku rubuga gusa. Kuba tugusuye nanone kugira ngo wenda bamwe mu bantu bakubonye bakagira ibintu by'amatsiko, bagira ibyo bakwibaza muri comment n'iki n'iki, natwe tugira icyo twibaza, ko turi dufite utubazo tw'amatsiko. Bambaza nkabasubiza, nta kibazo, kubera ko byacu Iyo, gusa guhisha ibyo ari byo ku mugaragaro. Kugira ngo turambirane, babanza ukorere umuntu agende wongeye gukora ibintu byacu. Mama, mwiriwe? Yego. Mumeze neza? Meze neza. Waje kwivuza cyangwa waje gushaka ubucuruzi? Naje gushaka umuti. Umuti? Umuti ukora iki? Bambwiye ko umugabo wanjye aciye inyuma, bandangira ko hano hari umuganga, none nanjye naje kumureba ni koko ibyo bambwiye niba ari byo, nshaka ngo ambereze umuti, ndebe ko ibyo umugabo wanjye kuko niba aciye inyuma, niba ambereze ukuri kwa nyabyo. Nawe ushaka aho tuheruka aha ngaha, none twasanze hari umuntu ufite icyo kibazo. Mbese kuki ibyo bibazo byabaye byinshi cyane? Nazi ko ibibazo kuki byaba byinshi cyane? Nyina se babera abagabo muri iyi minsi n'abari imberuka se bari baca abagabo babimenya. Mugashobora kuba ari we muntu wa mbere wenyine mu Rwanda ukora bino bintu, kuko akenshi umuntu aguze usanga afite abakiriya azabwira mugabo wanjye ngacira inyuma ndetse n'ibyo. Ushobora kuba ari umuganga ushobora bino bintu mu Rwanda. Bakunkora ibintu bya nyabyo, n'abanyamura ibintu by'abandi mutabera abantu. Nkora ibintu bigaragara isi yose, kandi abo nkora ibintu byo bigenze neza nibo babona baza gushimira, n'abandi bakaza bangana. None se urifuza ko mugerageza gufasha iki? Nanjye ndikumva noneho byari binzanye nawe byiyaguye neza kwireba. Njye nshaka kugira ngo ambereze umuti wa nyabyo ugaragaza ko umugabo ni koko aca inyuma, mbere ko ibyo bambwira ari Umuti wa nyabyo ntugaragara. Amafaranga wazanye yongera ngo ugaragarize ukuri kwawe, murebere nisanga ataguca inyuma umubeshyera, ntacyo iratanze. Mugabo, umufaragiro nawe uzanye. Ese baba babizi imifuragiro by'akazi? Umunsi wajya kwa muganga nta mafaranga ujyana, utanga amafaranga. Ese mugabo, umufuragiro nangahe? Umuntu atanga umufuragiro ku bushobozi afite. Icyo ari cyo cyose. Ubushobozi bwe atanga kugira ngo tumufashe. Ese ujye gutanga amagambo cyane? Yamuhano ni kuvuga amagambo ati abiri: njyewe izina ryawe, uvuga amazina yawe. Yewe, Sandrine. Amazina y'umugabo wawe? Amazina y'umugabo wanjye? Yavuge yombi. Umana Pascal. Sibomana Pascal, kubera ko mfite amakuru kwanca inyuma. Kubera ko mfite amakuru kandi inyuma. Muganga agiye kubimfashamo, niba aca inyuma koko bigaragare, bigaragarire ku muntu bishyire mu mugaragaro. Muganga agiye kubimfashamo, bigaragare ku muganga. Kano kanya Sibomana Pascal Babyeyi, umufuragiro bawuzanye, mufashe, mufashe, mufashe babyeyi, mufashe, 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 murebe ikibazo cy'umuntu afite. N'umuntu wasanga bamuciye, mumufashe babyeyi, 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 mumufashe, mumufashe babyeyi, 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 mumufashe, babyeyi, mumufashe, babyeyi, mumufashe, babyeyi, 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 mumufashe, babyeyi, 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 mumufashe, mumufashe, mumufashe. Umuntu we yaciye inyuma umugore we, yaba akaba ari no kumuca inyuma bigaragara. Ndabibona, ndabibona, umugabo wawe ari ahantu ari gusambana. Ni n'imbaraga dukoresha. Ihembe ryanjye ubona aha ngaha rigiye kumukurura ahantu ari, ntashobora kurekurana n'umuntu baryamanye nk'uko nabibonye. Ubu nabibonye ubwo n'imbaraga zanjye, ihembe ryanjye rigiye kumukururana n'umuntu baryamanye. Akanakoze karaza kumufasha kugira ngo Izi n'abakurambere bampa imbaraga rero kimfasha kugira ngo baze bakore ibyo bagomba gukora, kubera ko imbaraga zanjye zirakora. Mu kanya gato muramubona muri hano, ntimurambirwe, kubera ko dukora ibintu bigaragara isi yose. Babyeyi, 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 mufashe, babyeyi, mufashe, mufashe, mufashe igikorwa cy'uyu mudamu kigaragare uko ifu iri kugenda, uko uyu muti uri kugenda. Ababyeyi, babyeyi, mufashe uyu mugabo we agaragare nk'uko mwabinyemereye. Babyeyi, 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 mumfashe, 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 babyeyi, mumfashe, mumfashe, babyeyi, mumfashe. Umugore, umugabo wawe yafatanye n'umugore bari kuryamanye. Mu kanya urababona babagejeje hano. Ndamubona koko niwe? Uramubona mu kanya gato barabageze hano. Agiye kuza ngaha. Yagiye kuza hano, ngiye kumushyira ku mugaragaro kuko nabibemereye, kubera ko hari igihe muza muhinyura. Gasobanuriye. Uwo ni umuhati, iyo ni imiti. Buri giti cyose kiri aho ngaho kigira byose ni umuti. Umugore uratanga ibihano, turamusabira ibihano. Muganga we, muganga we, gira vuba vuba, gira vuba vuba. Umugore niwe wemerewe. Kumva ameze nabi, muganga. Basabira imbabazi. Mugabo ababariwe. Basabira imbabazi abakorana. Gira vuba. Urabababariye, mbarekure. Bahise biruka mbese, ko bahise biruka bose, n'umugore, umugabo bari bafata byose, bahise biruka. Wa mugore we nawe iyo yakize kuri kimusha, yose yigendeye. Yatanze abaruka yo gushima muri wano, nababwiye mwamubaza ibyo niba bidatunganye. Mbese kuki wa mugabo nawe bigatuma abantu baza kumugabo bafata umusonga ugashaka ubashije? Oya, nibyo nashaka, nabibonye aho ngaho ni umuganga, Imana izamuhumurije. Oya nyine, ibi bintu koko ntabwo ari ibintu bituma abantu baza bafatanya, ese mpamvu? Ibyo nashaka, urabona nyange baranca inyuma kandi nanjye nkabivuga, ngabona ko bingaragare, nabimubwira ngabona ari kundeba nabi. Ibyo nashakaga rero nanjye ndabibonye kandi bigaragare n'amaso y'abantu. Ese ushaka n'umugabo ariko Nyine bigomba kujya ahagaragara. Ibintu nk'uku nguku, hari abantu benshi mu gihugu cyose bamukorera imanza. Turabikora cyane dukoresheje amashusho, amafoto, ifoto y'umuntu cyangwa se amazina ye, byose aragerageza kuri WhatsApp, aho yaba ari hose ku isi hose turabikora. Ifoto zo akohereza amafoto y'umuntu. Ifoto ye n'amazina ye, tukamufasha. Tukamufasha. Rwose byose turabikora kandi bigashoboka, nta kibazo. Noneho kano kanya nk'umuntu wumva ko afite nk'igihe n'undi yabasha kumuha izi mbaraga, wamufasha kugira ngo Tubwira amazina yo tugakoresha iri hembe ubona hariya. Iri ni ihembe rifite imbaraga cyane. Iri ngiri riragenda, rigenda cyane rifatanyije n'iriya ngona. Rero iyi ngona iyi ni igenda cyane n'iri hembe, kuko iri hembe niyo rituma ahantu hose rirahagera. Ni ihembe rifite imbaraga zidasanzwe. Muga ku bintu byawe byatuzanye rero, twebwe twaje kukubazaho neza kwa bijya bintu by'abantu bafatana, baje bafatanya, bajya rukora ko umuntu waje hano baje bafatanye, tugomba bagura na kano kanya. Noneho turabibona ubu ntabwo nawe muri No, madame, ndumva wagenda ukajya kumvikana n'umugabo wawe, kandi nizere ko atazongera kuguca inyuma. Uyu muti nguhaye, reka nguhe n'undi uzajya uragufasha igihe cyose. Nugenda ureba ahantu uwushyira hatazwi iherereye, ntabwo azongera kuguca inyuma, kandi mu rugo nizere ko biragenda neza. Urakoze, urakoze. Nawe ndagupfunyikira, nta kibazo, nubisaba wowe tumuha, dutanga rendez-vous. Nanjye ukamenya nyine kugira ngo Tanga rendez-vous, yaguye ibintu bigende neza. Wabaye umukozi kugira ngo abakozi abantu. Umuti ndawuguha, nawe urahari, ndawuguha, nta kibazo. Umukobwa nifuza wese kankunda agahita Uwo ari we wese akagira kwirukankaho. Muga ikintu cyatuzanye rero ntabwo kuganiriza kariya bintu, ariko kuba uzimura n'ubundi hari abandi. Kandi ashaka kumuha umuti abakobwa bakajya banyirukaho. Uwo muti rwose ndawuguha hano, urahari. Uyu muti urahari, uyu muti ubona aha ngaha, uwo nguwo abantu bose bashaka. Ni ukuvuga ngo uwo ari we wese, n'uwo uwo ari we wese yakwirukankaho, aho wabibura n'aho washyira. Mpfunyikira gake se. Ndagupfunyikira, ndaguha, nta Pfunyikira. kibazo. Pfunyikira rwose, uranyuma byari. Kubera yadusuye, kugira ngo n'ikindi gihe ugere kumwe kumuha, kubera ko yadusuye. Bajya bansura. Urabona uyu ni umukundi. Uyu ni umukunde, urubuto rumwe rwonyine. Umukunde no gukunda Uranjye bakajya bansura. Urubuto rumwe rwonyine. Uru rubuto ujye urugendana mu mufuka, kandi uru rwonyine urarushyira mu mufuka wawe. Ndaruta ndushyiramo. Rushyiremo. Yego. Ukuvuga ngo umuntu wese uba wabona ngo wemerewe kukwanga, nurangiza uyu muti ngiye kuguha ahangaha, wemerewe. Ufite igikundiro. Bya byana byari byaranyanze, rero ndaje mbicigatiye. Noneho bari abantu bose uwo mwakundanaga agakwanga, umuti wemerewe ujya uwukoraho buri gitondo, ujye ugakozaho urutoki. Gukoza urutoki byonyine? Gusa byonyine, nta n'ikindi. Nta rukundo rushaka mu muti. Uyu muti rero wemerewe kugufasha, ufate neza ibyo nimara gukora, uzaza uje kuwushimira. Uzaza uje kuwushimira. Ibyo ni byo byari bisigaye kugira ngo Reka tugende, reka ngenda gushimira cyane, kuko twari dufite amatsiko yo kubaza. Ntabwo kintu bikubajije ko mise narabyibonera 100%. Haraza abandi bantu bagerageza ibiti ntafatanye, gusa ni urugero rwo nabi biratangaje cyane. Ariko nanone bino biba binakenewe kubona umuntu aca inyuma kandi nta kibazo bafitanye, biba bikenewe cyane. Mwakoze cyane. Aba nta kibazo. Muga noneho ubutaha tuje kugarukira akamaro kuganiriza aho gusa tuganira, nta kintu twari tuzazamukana. Nta kibazo, muzaze, ni karibu iwacu, nta kibazo. Ariko mujye mubanza mumpamagare munteguze kugira ngo mbabwire niba ari karibu, ari karibu, ntimwongere kuza munaniye. Tuba tubatinda, tuba tubaha, ntabwo bapfa guturukira mu Ntimwongere kuza munaniye, mujye mumpamagara muri rendez-vous, uwo umuntu wese uzaba afite rendez-vous. Reka tugende, gusa umwanya mwana yenza ikintu gufasha gusa. Wakoze cyane kutwirukanka twaje Ni karibu, ni karibu, nari iwacu, ni karibu, nta kibazo, kandi.